Ntambu utse nundi kintu kirandumye. Ngiye kubona mbona n'inzoka iri kuhava igwa hasi. Kuri umwe n'inzoka ni imwe mu ndwara zigaragara ku rutonde rw'izititaweho, aho benshi bakunze kuyivuriza mu bagombozi bibwira ko kwa muganga batayivura. Mukabatso Bevestine na Ngarukinka Beatrice batuye mu murenge wa Nasho wa karere ka Kirehe babwiye Radio Salusi ko barumwe n'inzoka bakagana kwa muganga bakavura neza bagakira, bakaba barabikoze nyuma yo gusobanurirwa ingaruka zo kuvurirwa mu bavuzi gakondo no kumenya ko kwa muganga bashobora kuvura warumwe n'inzoka. Yandiye ku kaguru hano kw'iburyo naramaze kubyimba ntabona uko mpumeka ahantu hose mbese narembye bari kunterura ngeze rw'inkwavu rero bahise bamvura amaze iminsi itatu hari uwo bazanyirwa inkwavu mpari uwo munsi arapfute nuko bari bamutindanye ibigorigori by'ibyatsi ibirandumye ku rutoki nari ntwite n'inda y'amezi atanu ngeza no kwa muganga banteye urushinge bampa n'ibinini ubwo ndataha imiti narayinyweye nyirangije mbona ndakize kuko icyo gihe iyo nza gutinda rye nashobora kugira ikibazo cyangwa n'umwana akakigira ntabwo abenshi babyizera. Umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Murindi Basoma Ingera Imani avuga ko mu kuvura barumwe n'inzoka bagihura n'imbogamizi zo kuba bamwe babageraho batinze ku buryo hari n'ababa baciye muri gakondo bagahabwa ibyo bibeshya ko ari ubufasha bw'ibanze nyamara bishobora kubagiraho ingaruka zirimo no kubangamira ubuvuzi babaha gusa ngo bazakomeza kwigisha ku buryo birizahinduka. Tubakangurira kwihutira kugera ku kigo nderabuzima bakavurwa kandi byihuse. Iyo atinze afite ahantu yatinze. Abatinze mu bavuzi ba Gihanga hari nabo duhura nabo babahambiriye akaboko amaraso atagenda icyo gihe bidusaba kumwohereza ku bitaro kubera ko hari igice kimwe cy'umubiri kitagitemberamo amaraso. Imyumvire niyo tukirwana nayo ariko nabyo bigenda bikosoka turakomeza tukigisha ntabwo abantu bose bakumvira rimwe. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya malaria mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC by'umwihariko mu gashami gashinzwe kurwanya indwara zititaweho Nathan Hitiyaremye akangurira abarumwa n'inzoka kujya bihutira kwa muganga kuko ubuvuzi gakondo bushobora kubazanira ibindi bibazo birimo n'urupfu. Igihe yarumwe n'inzoka ni uko kwihutira kujya kwa muganga niba yumva adafite imbaraga zamugezayo. Bari kumwe n'abajyanama b'ubuzima bafite nimero y'umuyobozi w'ikigo nderabuzima bafite nimero ya RBC hari na nimero ya imbangukiragutabara nayo bayihamagara iyo amucizo ndasaga ushobora kugira ikibazo amaraso akava abe yakama. Isuku z'intoki za wa muganga ntituzizi imyanda yinjiramo kwavanamo n'ibibazo byatandukanyemo na tetanosi. Bavuze ko nibareke biriya bintu kuko umuntu wagira ikibazo cy'ubumuga bukomeze kuba yamugiye akamuvura agapfiriwe uwo muntu uribu izamukurikirana. Imibare itangwa n'inzego z'ubuzima igaragaza ko muri 2023 nibura abagera kuri 55 barumwe n'inzoka muri aka karere ka Kirehe naho mu rwego rw'igihugu bakaba bagera ku 1500. RBC ikavuga ko kugeza ubu iki kibazo gishobora kuvurirwa mu bigo nderabuzima ndetse ikaba izanakomeza gushaka uburyo ubuvuzi bugera no ku rwego rwo hasi rwegereye abaturage. Clementine Uwiringiyimana, Radio Salusi mu karere ka Kirehe.